Nimba uri Umunyarwanda ukaba ugiye kureba ino videwo, ukaba hari icyo wafasha uyu mwana, ni ukuri wamufasha. Kandi uno mwana ku myaka ye n'ibyo akora ntago bingana pe. Wamufasha, ni umwana mutoya cyane ariko ubabaje, ufite amateka ababaje. Ni ukuri wamufasha. Nimba uri umu content creator ukaba hari icyo wigejejeho, fasha uno mwana, fasha uno mwana, nawe ejo Imana izakugirira neza. Mukecuru nyine ibintu byose niwe ubimenya ku myaka 8. Guys, ibintu biratangaje. Ndagira ngo nganire nawe. None se ubahagana he? Mba kuri Yanze. Ubu ngubu ngusanze mu mujyi. Uratega iyo utashye, ugenda n'amaguru? Ngenda n'amaguru. Ugenda n'amaguru. None se uriga se? Mm. Wiga mu wa kangahe? Mba mu wa kabiri. Mu wa kabiri primary? Mm. Ufite ababyeyi bombi se? Wapi. Bagiye hehe? Papa we baramufunze, bamukubita icupa ry'umutwe, bararwana, bamuziza icyaha cyo gukubita umuntu, bahita bamufunga. Mama wawe se? Mama we yaragiye arahukana. Bwa mbere baramufunze, yanywaga itabi. Mukuru wanjye niwe wamutanze. Barabanje mu ntuzi umudugudu twari duturanye hirya yacu ho gato, aramubwira ngo genda urebe nimba mama ari kunywa itabi. Aramusanga ngo baramuha 100. Arabivuga vuga, baramujyana, hashira iminsi myinshi cyane, baza kungonga. Nzana inkovu hano, dore ngiyi. Ufite n'inkovu? Mm. Yawe ufite inkovu ikomeye cyane. None se Banjyana kwa muganga. Muganga aravuga ngo hari hagiye kuzamo inyo, ku buryo umuntu wese yakirebaga agahumiriza. Mama babimubwiye araturika, ararira. Baza kumurekura, arangije ahita agenda. Yarahunze, yarabasize. None se ku myaka 8 ufite, umuntu aguhaye nk'30,000 wumva wakora iki? Kuko ubona 1000 ukarangura, iyo bataguze se uraburara cyangwa hari ukundi kuntu urya wenda? Hari igihe mburara na mukuru wanjye. Iyo twabuze amafaranga tuburara gatatu. Noneho iyo twabonye amafaranga turarya. None se nk'ubu nk'uhaye 20,000 sayizi wahita ubimaze iki? Kurya naba mbiretse nishyura inzu. Ukishyura inzu ubamo. Umukecuru wanyu mubana akora iki we? Umukecuru yararwaye, arwaye ku murundi hano ngaha. Afiteho igisebe kinini cyane. Ni ukuvuga nta kintu akora? Yego, ari igihe inzoka yigeze kumurya, akajya yishima cyane, baza tujya kumushakira imiti. None se sayizi mubwiye ngo tujyane tujye kwibanira, wenda wabyemera cyangwa ntabwo wabyemera? Ntabwo nabyemera. Kubera iki? Mbana mukecuru, mbana mukuru wanjye, ntabwo nabasiga. Mukuru wawe ko aba ataje ngo agufashe? Tuba turi kumwe nawe, aba ari hano ruguru. Arimo aragenda yirukanka azunguza. Mm. Ubuse ntabwo bazagufata akagufunga? Wapi. Ntabwo baragufunga wose? Mm. Nta n'imwe urafungwaho? Yego, nako bamfunze gatatu. Bagufunze, bagufungiye? Kuri Lagarete. Bagukurayo. Siba pole, ahubwo ndaguha amafaranga ujye kurya. Yakoze iki? Ibyo duhaha.